Reka twasuhuze tubifurize ibihe byiza mwe mudacikwa n'ikiganiro impamba y'ubumenyi ikiganiro twakiramo abanditsi b'ibitabo abasomyi babyo n'abandi bakunda cyane cyane inganzo y'ubwanditsi muri aka kanya dufite umwanditsi ariko mbere yuko tugira umwanditsi dufite n'igitabo cye yise ukumbayeho Afrika icyo ugomba gukora ni bwana ukurikiye Nyagasani Deogratias kaze mu kiganiro murakoze cyane Afrika ikigomba gukora byagufasha umwanya urandika kandi wandika mu Kinyarwanda uratekereza ko ibi bitekerezo birimo kubwirwa Afrika nk'umugabo ufite abantu ibihugu 55 indimi n'imico bitandukanye ukabivuga mu rurimi rumwe murakoze cyane buriya iyo inganzo iza cyangwa iyo utekereza buriya iyo utekereje mu rurimi rwawe nibwo bikubangukira neza niyo mpamvu natekereje mu Kinyarwanda cyacu ariko ndangije kwandika muri rurimi rw'Ikinyarwanda buriya nakoze n'indi kopi y'Icyongereza niyo nabashije gukora yindi bivuze ko mfite Ikinyarwanda mfite n'Icyongereza ufitemo insanganyamatsiko zigiye zinyuranye ariko ukavuga uti jyewe si igitabo cya politiki sinje gutanga inama za politike sinje gutanga inama z'imiyoborere sinje kuba expert cyangwa inzobere mu buryo Afrika ikwiye gutera imbere ujurindi iki gitabo ari ahantu nabigarutseho ndavuga nti byibura umuntu aramutsaje akagukangura cyangwa se akagusakuriza nyamara ari ufite gahunda yo kubyuka kare ariko waryamiriye burya hari igihe ushobora kwikanga ariko akagufasha kubahiriza gahunda y'umunsi naravuze nti ariko ku rubyiruko rurangaye ko turangaye nti byibura nubwo ntari umwe expert ariko nkaba ntashaka nuko nkurikirwa ku bitekerezo byanjye ntari kuwabicuza byibura imi nabyo bakabitekerezaho nyuma yo gutekereza kubyina n'ibindi byishimo duhuriramo nti uwatekereza no kuri politike tugafasha abayobozi bacu tugakorana nti tukava muri ubwo burangare ndabonaga urubyiruko dusa naho turangaye ndavuga nti reka ngira ukuntu mbakangura ukoresha imvugo shusho zigiye zinyuranye haraho wanditse reka mpasome uravuga ngo iki gitabo ntabwo ari icya politike cyangwa imiyoborere mu buryo abasomyi bamwe na bamwe bashobora kubibonamo gusa abazi neza iby'umupira w'amaguru bumva neza impamvu ukomeza kwitwa umupira w'amaguru nyamara hari aho byemewe gukoresha amaboko agatuza umutwe n'ibindi bice by'umubiri nyamara uyu mukino ukanga ntuhindurirwa izina ngo witwe umupira w'umubiri aho kwitwa umupira w'amaguru gusa ibice byose by'umubiri birawukinishwa aho warushatse gusobanura iki bwana Deo murakoze ubundi politike iyo n'ubu ngubu iyo nkiga muri kaminuza iyo babona gutangiye kubikurikira udasobanura iby'umupira ubundi rubyiruko dusa naho twagasobanura iby'umupira tugasobanura n'iby'umuziki iyo babonye rero utangiye gukurikira nka politike batangiye kubwira ngo ahahanga attention noneho bitamvuga intariko burya politike nawe ukora mu burezi ukora kuri politike ukora muri politike y'uburezi ukina umupira ukora uri muri politike ya siporo utwara abagenzi uri muri politike yo gutwara abantu nti burya twese ni politike noneho ndavuga nti ya politike ni nka wa mutaka twese tugendamo noneho wa mutaka twese tugendamo ariko washaka kuvuga ku mutaka umuntu akakubwira ngo ye wiwuvugaho ariko nyamara tuwuvuze twese tukanagendanamo twamenya n'ibyo dufasha abayobozi bacu niyo mpamvu navuze nti icyo kintu utinya ko wita politike niyo mpamvu nakigeranyije n'umupira w'amaguru buri muntu wese akoreshaho hari iyo urenze barenguza amaboko umugaride ndetse agakoreshaho amaboko hari n'ukoreshaho igituza ariko umupira ugakomeza ukitwa umupira w'amaguru ndavuga nti na cya kindi mwita politike burya ni bya bindi bihuza education uburezi tugashyiramo uburezi tugashyiramo ubuhinzi noneho cya kindi cyose wa mutaka wose ukitwa politike ariko iyo yivuze gutyo abantu baratinya kandi twese burya ariyo tubarizwamo ari wa mutaka uvuga kumiyoborere ndetse ugasa n'ufite ibitekerezo bi tudakunze kumva na benshi
tekerezo hari abatekereza ko ikibazo Afrika ifite ari uko abayobora bavaho hakajyamo abandi bashya ngo babyumva cyane wo kavuga kuti ikibazo si ukwirukana abayobozi no kuzana abandi ndetse ukanavuga muri iki gihe abantu mwe bavuga bati yakwiye kuba hayobora abakiri bato ariko warandi turavuga ngo ku bwanje nta buyobozi bw'abana bato kandi nta n'ubuyobozi bw'abasaza gusa ngaho rero hayobora indi yo murakoze cyane buriya impamvu navuze nti nta buyobozi bw'abana bato ubundi hasi narakomeje ndavuga nti ubundi twagakoze uruvange noneho iyo kera nkiri umwana natangiye kugukurikirana kera ariko icyo gihe ntabwo nabashaga kuba nakora nkawe ndetse nubura cyakora ariko byibura nkurikiranye nkazaza nkatangira gukorana nawe nukuri wazava muri aka kazi neza njya gukora nkawe ni kuvuga ngo nigira kuri wowe ariko hari gihe impamvu ntandukanye n'abantu benshi cyane kuri kugusesengura ko abazungu basa naho ariho ko kantu badushukisha kamwe bakavuga bati oya bati bari abantu batinze ku butegetsi barayoboye cyane ni mubigizeyo tukajya urubyiruko kuko rutasomye rudashaka gusobanukirwa bakajya mu muhanda batuma umuyobozi nicyo kibazo aho kandi njye mbigereranya nuko umwe abana mu rugo bashobora kuvuga bati papa yananiwe kuduhahira none reka tujye tumukure mu rugo nta kundi agende urumva umwe abayobozi tugomba twebwe abaturage tugomba kugera natwe ku rwego rw'uko tuvuga tutari ko n'ubw'uyu mu papa tuyobora burya natwe twakagize icyo dukora kugira ngo ayobore abantu bazima icyo nicyo kintu cyonyine usanga umuntu wese asesengura akakubwira ngo ya ngo buriya buyobozi buratinze ahubwo mwebwe iyo butinze mubibona gute mwakoze iki kugira ngo namwe mwiyubake muri mwebwe babana rero bashonje mu rugo bakirukana papa wabo uko byagenda kose bagashaka gushyiraho umukuru wabo ngo ayobore urugo urwo rugo narwo ruzasenyuka umuyobozi ngo abantu bajyane imiki kuravuga ngo kenshi ikibazo kiri mu bihugu nuko abantu batekereza ngo nangireka ngo nibaveho natwe tujyemo turye na none se ubundi nyine mu buyobozi umuntu agiye mu buyobozi akabonamo n'ibiryo ni ikibazo oya ntabwo ari ikibazo narasetse cyane twiga kera iyo uganira n'abantu n'abanyeshuri n'urubyiruko mungana nk'iyo imodoka iciyeho kandi ishobora kuba niyo umucuruzi ngo dore imodoka za minisitiri ni ukuvuga hari ukuntu burya mu buryo bw'ikiremwamuntu twamaze kwangirika tukumva ko mu buyobozi ari ahantu ho guterura ukajya gutamira noneho kugera naho tuvuga ngo abayobozi nibaveho yari umenya iyo blague abantu benshi bayizi ngo urubyiruko nimuhanga imirimo urubyiruko rutise turahanga imirimo nta mafaranga dufite gute ahubwo mwebwe mwariye kuva kera muri ku buyobozi nimuveho tubasimbure duhanga umurimo kugira ngo tubone igishoro bigasa naho ubuyobozi ari ahantu abantu bakura amafaranga kugira ngo bajye guhanga imirimo ari ahantu ho guterura amafaranga kandi ubundi twakagombye kuvuga ngo niba ngiye kuba gitifu w'umurenge kuva kera byibura nari maze nk'imyaka nk'itanu mbitekerezaho nkavuga ngo ndamutse nyoboye umurenge navukiyemo nagerageza ubu buhinzi nta muturage n'umwe wazajya adasagurira isoko icyo kintu ukagitekereza ariko utarajyayo ariko twebwe dukorera muri sisiteme ukaba warakuriye wenda nko muri sisiteme ubona umuntu wakwigana ari umukinnyi cyangwa umuririmbyi noneho ku bw'amahirwe urangije akazi bakavuga bati hari ikizamini cy'ubugitifu ukabona uragitsinze wageraho ukavuga uti harya none ibintu turabigenza gute niyo mpamvu ubona ajyaho ariko akibaza ngo azakora iki ariko iyo wabiraze nanditse mu gitabo ndavuga ntiyo umwana kera tukiga turi mu cyaro wabanaga n'ababyeyi inzika virwa mukareka udusafuriya mu nzu mukabura ukuntu mubigenza ukiga bigoranye wazarangiza kwiga utavuga nta kintu bivugaho uza kubibona iyo akamatora kakanyagirwa ukagira gute ukihangana wazarangiza ukabona kera abantu benshi babonaga akazi k'ubwarimu umwana nta kwirwa abwira ngo se ngo nabanze ave ku buyobozi bw'urugo kugira ngo umwana abone uko yubaka urugo oya yarazaga akavuga ati dusenye twubake akubaka neza inzu ikenewe n'umuryango kuko yayitekereje kuva kera
ntabwo ari ibintu bimugurire ngo mbonye amafaranga reka nubake buri gihe icyo kibazo cyaramubabazaga kandi iki gihugu turimo ni urugo twakagombye kuba twaradutekerereje kuva kera tukabikuriramo noneho twazakura tugakora cya gikorwa twihaye urubaho muri Afurika akazi karahari Afurika urabona turabona ngo Afurika ifite akazi kenshi ko gukorwa ariko ukavuga nyine ko hari icyo kibazo cy'imiyoborere ndetse ukagira naho utanga igisubizo ukavuga ngo hari hakwiye kubakwa imiyoborere wise systeme ngo systeme akaba ari iyobora ngo ku buryo nta n'ukubwiye ngo urimo kubusanya wowe ubwawe ubyibonera ko utari mu nzira nyayo ibyo bintu byubakwa nandi bikubakwa mu gihe kingana iki ese hari aho ubibona yego murakoze iyo ubundi hari imvugo ivuga ngo urubyiruko bagasubiza ngo imbaraga z'igihugu ariko nanjye ndo rubyiruko kandi nakundaga kujya mu nama tuvuga gutyo njyewe iyo bavuze ngo imbaraga z'igihugu hari ukuntu njya manura ukuboko ho gatoya ntibuka se izi imbaraga tuzikoresha iki guterura ibyuma kurwana kunywa nyinshi tukagerageza kugira ndavuga niwe ya noneho niyo mpamvu navuze ntariko iyo hubatswe sisiteme warumbaje uti sisiteme yubakwa nande ubundi iyi hari inspiration kugira ngo burya wandike wandikira no mu gihugu kizima njya gutekereza nabonaga uburyo igihugu cyacu cyubaka sisiteme nyakubahwa perezida wa repubulika yubaka sisiteme kugira ngo byibura umuntu wese ujyamo agerageze gukoreramo ariko bitewe n'amaronko niyo mpamvu bya bindi mukunda kwita ngo bifi binini umuntu akajyama kuko ntabwo yigeze atekereza kuzayobora arashaka kwiterura gusa yarazi ko ari ahantu bakura amafaranga ariko niyo mpamvu sisiteme ubwayo hari ahantu nagaruseho ndavuga nti sisiteme ubwayo iyo ukoze nabi irakugaragaza bivuze ngo ubwayo yubatse neza irigisha igahana ikanaburira ku ibintu bitatu sisiteme irahana iguhana gute ubu ngubu muri iki gihugu kubera ruswa tuzi neza kuba yiranduye kandi muri iki gitabo nirinze kugaruka ku gihugu cyari cyo cyose nirinda no kugaruka ku muntu wari we wese ariko iyo sisiteme ikuntu iguhana ubu ngubu muri iki gihugu yuriye ruswa ushobora no kujya uca imbere y'abantu ukihisha kuko wariye ruswa gusa wafashwe warafashwe mbese umva wahemukiye umuryango nyarwanda mu gihe ubundi uwaryaga ruswa bavugaga bati ntureba amazu yujuje batabandi bateruramo wowe uragenda ugakora gusa ngo uratanga serivisi urumva sisiteme ubwayo nta muntu ukumwajije nta muntu ukubwiye ngo kuki ariko sisiteme ubwayo ikaguhana noneho hari nawe navuze nti umuhanga ayikoreramo iyo umuntu akoreye muri umuhanga akoreye muri sisiteme navuze ngo ndavuga kuko naragisomye navuze ngo umuswa uri muri sisiteme yubatse neza ubuswa bwe ntibugaragara ngo ariko umuhanga uri aha atari sisiteme n'ubuhanga bwe nawe bumfabusa bubimfabusa dusobanurire iyo uri mu nzira nziza biragoye ko umwana utazi kugenda yasitara kuko aba ari mu muhanda uharuye neza ndetse ariko iyo n'umuntu mukuru uzi kugenda iyo umuhanda uteye nabi agenda kukuza nicyo kintu nashakaga kwerekana ya sisiteme nayise nk'umuhanda ariko iyo twebwe iyo ubu ngubu iyo hari igihe nsobanura sisiteme umuntu akumva ko izubakwa na ba minisitiri kandi ubundi ni umuhanda twese n'abaturage twagafashe amasuka tugaharura tukavuga tuti abazatuvukaho muzaze dore umuhanda twarawuharuye ni uyu nguyu tuzagendamo ntabwo ari abantu bamwe bawubandi bajya aho iharuye abo ngabo bazadukurikira hari abajya aho iharuye ariko nabo wabavuze turaza kubagaruka ariko tukiri kuri sisiteme muri iki gitabo cyawe bwana Deo Gratias ukurikiye nyagasani iyo tuba mu kiganiro cy'ikinyarwanda kivuga ku kinyarwanda muco amazina uko amazina bayaterura uko nari no kuri kubazaho ariko reka mbyihorere waranditse uravuga ngo kandi burya ntihazagira ukubeshya amaguru si yakugeza aho ushaka ahubwo ukurusha ubwonko azagutangayo uko byagenda kose ahangaha wavugaga kuri ya sisiteme amaguru si yakugeza iyo ushaka ibintu wabyemeranywaho n'abantu nashakaga mvuga nti amaguru si yakugeza aho ushaka burya ukurusha ubwonko agutangayo
uburya nitsinda itsinda enda ntabwo ari mu gifaransa bajya bavuga ngo ntabwo je ne suis pas un avocat de Satan ntabwo nshaka kuburanira abakozi ikibi ariko iyo iyo itsinda ry'abajura bajya gutobora imaso Satan yakosheje ira droit na avocat ntabwo turabona avocat du diable ariko wakomeza iyo itsinda rinini rinini ry'abajura bajya gutobora amazu burya riyoborwa n'agasaza katabasha no gutambuka nshatse kuvuga ntabwo bidusaba niyo mpamvu navuze nti ukurusha mu bwonko agutangayo ntabwo dukeneye gusoma dukeneye kugira ibindi twiga tugakora ubwonko kurenza uko dukora amaguru tuvuga ngo turashaka guhangana mu by'ingufu ahubwo duhanganishe ibitekerezo n'ubwonko kuri wowe gukunda Afrika watinze cyane ku cyo bita ngo gukunda igihugu unabitinda urangije uza gusa naho uneguye mu mvugo y'ubwenge buhanitse abihutira kujyaho ibintu byakozwe byamaze kuzura waranditse bwana Deogratias uravuga ngo ikihutirwa si ukujyaho ahoroshye ahubwo ni ukoroshya aho uri dusobanurira ibi bintu mu buryo bwimbitse murakoze cyane ikihutirwa si ukujya ahoroshye ahubwo ni ukoroshya aho uri buriya njya mbona ndetse bintera agahinda ukumva bisekeje kubona twambuka buri gihe tugwa mu nyanja bidusabye amafaranga menshi ariko tukirukanka tukajya horoshye kugira ngo tujye kuba mu buzima tuvuge ko bworoshye burayi nyamara twarananiwe koroshya aho turi bikatunanira ndetse twanagerayo tugatukaho twasize ni gitangaza ndetse iyo umwe bitekereje uravuga utari ko ubundi ni iki kibura ese ndamutse ndi mu rugo tugakena tukabura icyo turya ndetse tukanabaho nabi igisubizo nuko najya kuba kubaturanye cyangwa nuko naguma mu rugo nanjye nkagira icyo marira urugo aho kugira ngo njye kukimarira umuturanye icyo nicyo nashakaga kuvuga ndavuga nti mwaretse tugakorera Afurika ko ari yacu tukayoroshya natwe ndetse tukazajya tuvuga ngo muzayisure muzaze nicyo kintu nashakaga kwerekana ndavuga nti uko byagenda kose dukeneye koroshya aho turi kurenza uko tushaka ibyoroshye natwe dukeneye bigomba kuba byoroha kuvuga gukunda igihugu ariko waravuze ngo nabyo abantu bakwiye kurushaho kubisobanura kugira ngo bemeranywe ko n'urwo rukundo bavuga rw'igihugu ari rumwe utanga ingero mu gitabo cyawe waravuze ngo hari igihe abantu bahangana ndetse bagakoresha n'uburyo burimo n'intambara n'ibiki ngo bakajya mu biganiro buri wese akavuga ngo impamvu ndi muri iyi myumvire nkunda igihugu ndi nawe ati nange impamvu nkurwanya nkunda igihugu ati urwo rukundo rukwiye gusobanuka yego ndetse uza gukoresha n'ijambo rivuga ngo umuntu ashobora kuvuga ati nkunda ihene bisobanure rero murakoze cyane yego naravuze buriya iyo wandika cyane usa naho winjiye muri filozofi yindi ndetse buri kintu cyose ukagiha igisobanuro ntabwo umuntu aje akakubwira ngo aragukunda ugahita ubitwara gutyo gusa waba ufite ikibazo naravuze ibaze nka gutyo mubivuze umuntu arakubwira ngo nkunda igihugu ariko agatera ibisasu kandi ngo nicyo ashaka noneho niyo mpamvu navuze intu umuntu mushobora guhura burya ni byiza iyo ndi kubwira abanyarwanda kuko tuba tuvugana ku byo tuzi iyo ubu ngubu mu mujyi wa Kigali umuntu akubwiye muhuye akakubwira ati nkunda ihene uko byagenda kose burya ayikunda yokeje ariko mpuye n'umukecuru mu cyaro epfiriye akambwira ati nkunda ihene burya abakubwiye ati byaba byiza ari akanyagazi kabyara ntabwo aba yikunda yokeje burya rero iyo bashobora kubatekereza ku mahene ku ifumbire wo mu cyaro ariko iyo Kigali akabatekereza ku rushe burya ni ukuvuga yibonye yayica undi yayorora rubamoze utari kuyikunda ute ugasanga hari n'ahantu nagarutse ndavuga nti se intare iramutse iryamye mu ndiri yayo nuko ukumvira avuze iti nkunda ibyana byanjye by'intare ariko isha ikabiri hejuru y'umwobo ariko ukumva n'intare yongeye ikavuga itari ko nkunda n'isha byavuga ko isha yagenda ikabwira intare itari ko waramutse numvise uvuga ko nkunda bigarure ku gukunda igihugu rero shuti mudukurikiye bwana Deogratias ibyo avuga biranditse muri iki gitabo
ati birakwiye ko abantu bicara niba banavuga ukunda igihugu bakabanze bakemera nko kuri urwo rukundo barwumva kimwe ngaho yego buriya niyo mama na Noel tekereza ko abantu bavuga ukunda igihugu ariko uri wese atekereza nka wa munyamujyu uvuga ati nkundi hene bitandukanye n'umukecuru wibereye ushaka kuyorora ushaka hari ubushaka kuyibaga buriya hari enda buriya dukeneye gusoma tukajya koko dukora analyse tukamenya ngutu yobya ninde utujyana heza ninde birababaje iyo umuntu akubwira ngo akunda igihugu ndetse arashaka rwose ko yakirwanira akazagifata ubuyobozi buriho ntabwo bukora uko yifuza ariko UNDP cyangwa IMF yashaka kuduha inkunga izajya gufasha yenda umukecuru wawe wasize mu cyaro akavuga ngo yango kiriya gihugu mwigiye inkunga ntabwo bari kwiha ministre urumva akanda kukubwira ngo rwose urwanda ndarukumukanya ati urwanda ndarukunda ndetse none kuri kurifungira inkunga kandi inkunga zidahabwa abayobozi ati ndarukunda ndashaka kuri n'ubutakukunda n'abagituyemo ukibaza urwo rukundo twakwicaye tukavuga tutari ku iki gihugu dukunda twese tugikunda kubera aba bantu bagituyemo turashaka ko babaho neza kandi tutabarwaniye naho bijya gusa na wa mugani wa Salomo yabajije ati uyu mwana ni uwande utari nyiri umwana akavuga ati nimumusaturemo muduhe ibice niba yabuze nyirawe buri wese ashaka gutwaraho akamanyu atwaraho akamanyu kandi ngo aragikunda ntabwo byaba ari byo ntabwo byaba ari byo kuri wowe uti ngewe rero Afurika si uko nyibona Afurika nyibona nk'uko wakubaka inzu ariko wazana isakaro aho kugira ngo usakare ibyumba byayo inzu nyirizina ubwo ryasakara ukarisakarisha ibice bikikije ya nzu nuko ibyumba by'imbere bikaguma kunyagirwa kandi isakaro rya kayisakarishijwe riraho ritagomba kuba riri aha wari urumuvuga kuri Afurika n'uburyo abantu batekereza kuyubaka kuki utekereza ko niba uyifashe nk'inzu ahasakawe atariho hakwiye gusakarwa birashatse kuvuga iki murakoze Afurika dukunda Afurika yacu hari ubu hari n'intervo Afurika twifuza iyo nashatse gushyiramo filozofi kugira ngo abantu bazabyumve neza bisaba ko babisoma bakumva ndavuga nti twafashe isakaro aho gusakara inzu twari twiyubakiye twifitiye dusakara kwibaraza nuko tuje mu nzu turavuga ngo ko tunyagirwa tunyagiwe tujya kwigama kwibaraza nashakaga kwerekana ubundi ubukungu bwacu dufite nibwo busakaye uburayi nibwo busakaye ibi bihugu byo mu burengerazuba bw'isi noneho iyo tunyagiriwe muri yanzu twafashe bya bikorwa yamabati twagombaga gusakaza Afurika tuyasakaza ibindi bihugu iyo tunyagiriwemo ntabwo twibuka ko ari twe twatanze amabati ahubwo tujya kugama ahasakaye kandi ari twe twasakayeyo ndetse hari naho nagarutse nerekana uburyo tujya dufata amafaranga kubera kandi tubeshya ngo turayikunda tukajya kuyabitsa hanze noneho ya mafaranga twagiye kubitsa hanze tukazajya kuyaguza twajya kuyaguza nuko abazungu bakatubwira batari ko muratangaho n'inyungu tukaguza amafaranga wabikijeyo uri umucuruzi ukayabitsayo nuko twajya kuyaguza bakatubwira ngo turongeraho n'inyungu kandi ayo mafaranga turamutse tuyabitsa iwacu twajya kuyaguza ku nyungu nkeya ibihugu byacu bigatera imbere mu gitabo cyawe rero nkaba natekereza ko hari aho wivuguruje ku rupapuro rwa 33 warabajije ngo ese abanyafurika bakunda Afurika igisubizo ku bwanjye igisubizo ni yego ndetse mu nyuguti nkuru barayikunda ndetse bakunda n'ibihugu byabo none ibyo bavugaga mu kanya birahura ari yego yego murakoze hari ikintu ariko abasesenguzi benshi bahurira ku kintu kimwe ngiye nkasa n'ubusanya nabo barakubwira bashaka kuvuga ubundi twabaye mu bukoloni ndetse abadukoronije ntabwo tugomba kubasubizanya urwango noneho bakatubwira bati uko byagenda kose baratwanga barakomeza kudushuka ariko kuri njyewe abantu bashukwa ni babiri ni umwana n'injiji abo nibo bashuko niba umuturanyi yaranshutse ngo nze ndwane n'umudamu wanjye tubana nkasenya urugo kubera umuturanyi ubwo ndinjije cyangwa ndi umwana mu myumvire noneho impamvu navuze nti se abanyafurika bakunda Afurika nkasubiza nti yego ndetse mu nyuguti nkuru
iyo nashatse kubigereranya n'ukuntu umwana iyo afite ibiryo bishyushye ufite ibiryo bishyushye ku isahane ukabwi umwana ababikunda abikunze ariko umubyeyi akaba bifite umwana akajya ashaka gukoramo umwana akabimuhunza arabikunza umwana ariko arashaka kubikoramo bigishyushye none yabimuhunza umwana akamubwira umwana akagira ngo nyina aramwanga ntabwo ashaka kumugaburira mu byukuri nyina aramukunda urukundo rurahari ariko ntabwo ashaka kumwotsa ni kuvuga turarukunda ariko urukundo ubundi rutagira imitekerereze rutagira gusoma ntabwo rutagira intego rugamije urumva na ya ntare navuze ikunda nibyo ikunda intare ikunda ibyana byayo igakunda nisha n'urukundo rwose ahubwo urwo rukundo niyo mpamvu navuze ntabwo nivugurira navuze nti muzaze twicare tumenye urwo rukundo mufite turuhurizeho noneho kuko bose twese y'umunyafrika wese umubajije ukunda afrika yego unundi ukamubaza ukunda afrika ariko iyo biciriye aho ngaho ntumubaze ngo uyikunda gute uyumva gute twese tujyana urukundo rutandukanye buryo urukundo ntabwo ari rumwe ntabwo afrika ikeneye guhindura ubuyobozi kugira ngo igere ku byo ishaka ahubwo ubuyobozi waranditse uravuga ngo ubuyobozi bukeneye guhindura imikorere n'imitekerereze n'imyumvire hasigaye abayoborwa nabo bagahindura bakajya mu mwanya w'ibyo bakwiye kuba bakora aho nturi umukonservateur kankoresha iryo jambo rya ry'irinyamahanga ntutsimbarara ku bya kera ntutinye impinduka oya ntabwo ntinye impinduka ahubwo ndavuga nti izo mpinduka zazanywe nande hari ukuntu ubundi iyo uvuze ngo impinduka ni nazo ni nako kantu dusa nakise nk'agakarito dusa naho twifungiyemo ndetse dusa naho ariho tudefinisiriza demokarasi dutangira igisobanuro cya demokarasi rwose gusimburana ku buyobozi nicyo gisobanuro cya demokarasi burya ni nk'aho twifungiranyemo turavuga tuterega byo burya biriyo bibaye byose biba byarangiye kandi ubundi ntabwo ariko byakabaye ntabwo ntinye impinduka ahubwo ndavuga ngo ibi bintu niba birahinduka gute ibintu byose bihinduka byakagombye kugira uko bihinduka kuko ubundi hari n'ibihugu ku isi bigiye biyoborwa n'abantu bagumye ku buyobozi ariko nta kibazo bifite bindi ntabwo niyo mpamvu na definisaga please ntabwo nifuzaga ko aba urubyiruko akenshi urubyiruko muri iyi minsi uriga ukarangiza ukajya mu rugo akazi kakabura hakaboneka umuntu akakubwira atari ko waza tukajya mu ishyamba tukarwanya ubuyobozi buriho cyangwa mu muhanda ati kandi nidutsinda nzaguha akazi nuko ukagenda ukirukanka ukajyayo bivuze ngo ntabwo wigeze utekereza ngo njye ndamutse ubu ari njye uyobora hano ni gutya nakora gute ni ukuvuga ngo wowe wumva ko uko byagenda kose aho wakura kugira ngo uhirike wagenda niyo mpamvu navuze nti bayoborwa ese twebwe tworohereza abatuyobora kugira ngo tujye muri ya sisiteme tugendane nabo cyangwa turabagora reka mugana ku musozo mvuge ku burezi kuko uri n'umurezi warigishije muri kaminuza kandi n'ubu urimo kwigisha kuko mpamba y'ubumenyi ntaho butaba mu kiganiro nk'icyo umuntu abukuramo wanditse rero ku rupapuro rwawe rwa 60 tureka ngarukane n'abasomyi mu gitabo neza afurika ikeneye umurongo w'uburezi igomba kugenderamo ndetse uwo murongo n'ushingiye ku igenantekerezo ry'uburezi philosophie de l'éducation kuruta uko twagira politike y'uburezi politique de l'éducation ibi bintu iminota isigaye uyikoreshe witakume ubisobanure byumvikane kuko nibwira ko hari benshi mutabyemera ngo gute hakenewe philosophie de l'éducation aho gukenerwa politique de l'éducation murakoze politique de l'éducation ni igihe umuntu aza akavuga ngo reka ngo uko byagenda kose kuva banshyize mu kuyobora uburezi reka duhindure twige ibyigwaga tubihindure tubijyane gutyo ni ukuvuga ngo bihindagure kuko byakabaye uje wese ashobora kubihindura yazanamo agashya kiwe ariko icyo nashatse kwita philosophie de l'éducation philosophie de l'éducation nayise nk'umuhanda ushobora guharurwa
cyangwa se icyerekezo cy'imyaka 20 n'urugero dushobora gushaka abahanga bagaterana rwose bakamara igihe bakatwigira mu myaka 20 urwanda tubona ubu afrika dukeneye ubu izaba ikeneye ubuhe burezi ntabwo gukopera cyangwa guterura ubundi mu kinyarwanda kiza mbyita ngo ni ugukoyora guterura byose utavanguye ntabwo dukeneye gukoyora ibya handi kugira ngo tubizane muri Afrika oya ahubwo twebwe dukeneye iki kugira ngo tuzageraho nitugeraho twongere twimuke niyo mpamvu dukeneye philosophie de l'éducation ku buryo umuntu uje mu burezi agomba gushyira mu bikorwa uburezi bwashyizweho bw'imyaka 20 tuzakurikiza ntabwo azazana amakandi gashya ahubwo azakurikira bwa burezi avuga iti twiyemeje kugera kuri ibi ahubwo azanengwa cyangwa ashimirwe ko yitwaye neza mu kurangiza imigambi yateguwe kurenza uko yashimirwa ko yazanye makandi gashya nico nise philosophie de l'éducation urakoze cyane arakoze Deo ukurikiye nyagasani ndakubabwira ngo muri iki kiganiro y'umuntu yanditse ubushobora kwemeranywa nawe ariko ubushobora no kujya impaka nawe kandi kujya impaka neza ku byanditswe ni ukwandika ibindi mu kinyarwanda turavuga ngo mukuru w'ijambo ni irindi ubwo rero mukuru w'igitabo ni ikindi murakoze mugira ibihe byiza.